Polisi. Bahuye na Rayon Bakazahura na Rayon Sport Sport. Nanone wa mugani wawe. We. Ariko none IGP yari yabahabuye, yari yagiyeyo. Ndakubwiye ngo nibasezerera Polisi uyu munsi ni Ariko turi IGP buriya kenshi ari kuri Rayon Sport, ntabwo kuwa wamubona agiyeyo. gatanu. Ariko Urumva? IGP bagiye gukina na APR, nawe aragaragara. Kuwa gatanu nubona APR ihuriyeyo na Rayon Sport 8, kwa kundi bagiye bwa buyobozi bwari bwayishe buvuyeho, kwa kundi bagiye kureba wa mukino ari 10 harya. Ntibari 10 igihe ubuyobozi bwa Pampe nyine bwari bwarayizengereje. Ariko nabo barayisuye. Ubuyobozi bagiye Nabwo ari 10. bafande ntabwo Urumva? fande Ubu CDS buriya kujyayo. Ubu rero nubona ihuye na Rayon Sport ku mukino wanyu kuwa gatanu, Ahangaha yakabaye afite bose SG bagomba bamuherekeje, kuba abandi bakije. bamuherekeje, ubona ko rwose nabo bahari, sibyo? Urumva? Haba SG mushya, secretary mushya, ni trésorier mushya ahari. Erega nyine Ariko akenshi baza ari finale. Hajya urambwira Remy cyangwa APR Poste yari na ari Rayon. wenyine atari unida, uretse afande Kavuna team manager. Urambwira ngo yataye umwimerere. Amwimerere. Barawitesheje nyine, reka amwimerere aba bari agenda gusana. utakamo. N'abafana wenda niho utabonaga ari mu kuvuga, n'abafana warabonaga mu biti. Aba ba brigadier general Urabona harimo Sangwa abafana Deo, amafoto. urumva Faustin, bari gusana ibyangijwe. Nta byangiritse, ahubwo nibasubize Ibyangiritse ikipe mu byinshi muco. cyane. Nibasubize umuco w'ikipe. Umwaka utaha Oya, nibasubize. Cyarangiye. Ibyo ugenda bikubwira. Erega mutangazaji, ibyo uvuga, abo bose uba uvuga baba baracitse ni intege nyine nk'abafana. nabo. None se bo Si byose tujya bo tuvuga. ntibaba babireba situation y'ikipe? Ubwabo barabizi. Ahubwo nyine Ikipe iratsinda idakonveka, igatsinda Rutsiro bati Rutsiro twayicitse, cyangwa se byagenze gutya, bagatsinda Bugesera ati Bugesera yari dunize. Babizi ko hari umutoza batize. Erega Nabo baba bacitse agatege. ubu APR biyubakiye izaba ari iy'umwaka utaha. Ariko Nta zaba iyo. mutangaza, uragira ngo afande ashyiremo umwambaro we, Urumva, Faustin? umubone avuga ati mugende mubikore, ariko abivange ejo uvuga uti dore afande Yarakaye. ubutumwa yarahari, yateguye match. Iyi ni Yorere, APR. yorere, Urumva, Faustin? yorere. Iyi ni Akaba APR. afite umwambaro hariya. Iyi ni APR batesheje Oya, Leonidas, reka mu kuzana myubakire ibyarangiye. yayo. Ibyarangiye bireke. Ubwo rero N'ubundi iyo uyu bagomba mwaka- kurwana nabyo. urumva, Faustin? Ibibazo niyo Iyo uyu babirukanye hakiri kare. iyo uyu mwaka nta cyizere itanga, nimutegereze uyu mwaka iyo utaha mwaka bazaba zitaha biyubakiye. ntabwo bashaka ibikombe. Afande So, wa wundi Deo ntabwo bashaka arimo ibikombe. arasana ibikomere. Ni ugusana Oya, bisana ibikomere bihe? Iyo usana Ikipe ibikomere- yarashegeshwe. iyo usana Oya, iyo usana ibikomere bose iyo usana baragushyigikira. ibikomere uba ufite akazi Bose baragushyigikira. katoroshye. Bikomeye cyane. Oya, n'abandi bagushyigikira. Ahubwo abantu Kudatoneka. uzi igihe Oya, ugomba gushyigikirana, byihorere. uzi igihe abantu babona iyo uri gusana ibikomere, babibona ibikomere mbese byakize. Oya, Cyane. none se ko icyo Byagiye ku batagushyigikira? murongo, ubu rero bazaza Umuntu umwaka wese utaha agomba byagiye ku kugushyigikira, byihorere. Ntabwo uvuga ngo ntibayitererane gutyo. Niwe ukwiriye kuzamuka yo Shyorongi wenyine, ukabona ku gasozi nta muntu n'umwe ugaragara. Oya, mwarayishe. Oya, byihorere, kuyica se nari nyiriyo wowe? Warayishe. Urayisha nawe, ahubwo uri mu bayigambaniye, uri mu bayigambaniye ugira ngo warayigize, ahubwo uri mu bantu bayishe. Bari kuyizahura. Dukomeze rata, tujye mu yandi makuru yacu. Aragira ati rero umukino mfite ku munsi w'ejo si impano zigaragariramo gusa, ni umukino usaba ubushake bwanyu, imyitwarire myiza mu kibuga n'ubumwe hagati y'abakinnyi. Nimwe muba muri mu kibuga, mukinire hamwe, mukinane mugamije gutanga ibyishimo ku bakunzi banyu, kandi babizeyeho ibyishimo abakunzi ba APRFC. Ndabwira buri mukinnyi, mushyigikirane, muvugane hagati yanyu mu kibuga, mutange byose mufite, ntihazagire uwo umukino ugora kandi ari kumwe na bagenzi be mu kibuga. Ikintu cy'ingenzi ni uko muzakora ibishoboka byose mukitwara neza, ibyishimo bigataha iwacu, kuko nibyo abakunzi banyu babashakaho kandi barabizera. Ndabifuriza intsinzi ku mukino w'ejo. Ariko mugani wa Mutangazaji, Atavuzemo. mugani wa Mutangazaji, ubundi akenshi bahita bavuga bati murabizi ko ibyo tuba ha nibyo mudusaba. Tuba twabibahaye. Akajambo kabuzemo ka prime Ako rwose karangira. kari. Oya, karangira. Uretse akandi kabuzemo. Uretse Leonidas, akandi kabuzemo. Ntabwo kazamo. Oya, uretse akandi kabuzemo. Oya, Iyi ni uretse APR. akandi. Uru ni urugamba, Nyine Leonidas. reka, ni urugamba. Iyi ni APR. Ahubwo ubu ni ubutumwa bwiza Oya, cyane. ntagaragara, hari akandi kabuzemo. Ubutumwa bwiza Ubaze cyane. Leonidas Faustin, akandi kabuzemo. Ubu yavuga ati mwumvire amabwiriza y'abatoza banyu, ushake izindi kote zajyaga zibamo. Ngo iki? Sibyo? Yaravuga ati mwumvire abatoza banyu ibyo babasaba. None si Irimo- ibyo ababwira? Warababwira ati mukorere hamwe. Mukorere hamwe, ntihagire uvuga umushumi. Abwira abakinnyi Ubutumwa mugomba bwose kumenya afande uko yatanze mukorana. ni bwiza cyane. Ntabwo urimo kuvuga ngo mwumvire umutoza, Akantu kubera ko ntabwo ngezemo ni amwemera. akaprime. Nawe ntamwemera. Oya, ubutumwa Kuko ni umutoza Oya. nta mutoza urimo. Oya. Nta mutoza Ibyo uri wimubeshyera. Shaka izindi Ahubwo quote uri zanjye. gukerera. Yimba Uri yimba gukerera umwuka mubi muri APR. Ese ubundi nanjye Bwira abakinnyi reka bashyiramo, bareke gukina ku giti cyabo, kuko umutoza ntabwo afite. Niyo kuvuga ngo umutoza ntabwo amufite. Kandi aje imyitozo Oya, yagiye. ndavuze ati, umutoza ntiyari arizi. Faustin, ubundi uragira ngo disikuru zatanzwe n'undi runaka aba arizo zitangwa ku Oya, bantu none bakora se ibintu. kubabwira ngo bashyire Reka hamwe, tubanze turebe. abakinnyi bakina ku giti cyabo ko nta mutoza bagira. Ubutumwa bwa chairman Nyine yabasabaga gushyira hamwe Tugeze kwabo. gake, reka duhere kuri Mutangazaji. Mbwira icyo unenga muri ubu butumwa Nyine wumvise. nakubwiye ngo yagomba kubabwira ati: "Mwumvire umutoza ibyo abasaba." Urumva, ariko we nko kubabwira ngo mukina umupira wanyu ku giti cyanyu, mukibe aba égoïste, kubera ko muzi ko nta mutoza mugira. We, Subiramo. Oya, Oya, subiramo. Musomere. Usubiremo. Musomere dore Ibi ntabwo ariko ibi bintu biri. nibyo Gute? nk'ubu bakujyanye mu rukiko. Banjyana mu rukiko. Muri buriya butumwa Ubutumwa Faustin bw'iki? asomye, Oya. icyo kintu cyumvise ko avuze ko ngo Mutangaza, Ngo wowe mukina uravuga umuti ku kintu cyanyu, Mutangaza, mukine nka ekipe. No, si byo byiza. Musomere Oya, neza. none se Ahubwo aravuga ngo wajyana abakinnyi n'umutekinisiye. arababwira ati: "Mukine Mutangaza, ibyanyu muwuze." aravuga Umutekinisiye ngo ahubwo. si umwanya wo kugaragaza impano zanyu ku Nyine ku byo kugira nuko nta mutoza bafite. Umutoza Ni akaba umukino yabibabwira. usaba uretse ubushake bwanyu, Umutoza akaba imyitwarire yababwira. myiza mu kibuga n'ubumwe hagati y'abakinnyi. Bari barwana se? Bari barwana. Yego. Ni ikikwereka ubumwe bwabo nibwo Oya. basaba. Oya, gupasanya. Bareke Gupasanya. kwishinga umutoza. Niyo nsi umutoza ubikwiriye kuba babibwira, Oya, si umuyobozi ubabwira. wikwenterpreta Ni Wese ibyo umutoza atavuze. Arababwira ko umutoza wabo ari umuswa, ahubwo bo bamenye uko bakina nk'abakinnyi. Wikwenterpreta ibyo Urabizira muri atavuze. abo. Oya, nabizira se jyayo iki? Keretse niba hari wenda abagutumye bakavuga bati Ntawantumye. yagombaga Ntawe kuvuga gutya, gute si bino gute, njyewe se Mutangaza, njyewe. Mutangaza, Ariko Njyewe ubutumwa sinjye Iyi mvugo ubutumwa y'umuyobozi ni buratomoye. nziza, gusa abakinnyi gukorera hamwe. Abakinnyi gukorera hamwe se basanga umutoza ngomba kubabwira ngo Ugomba bakongera. Ese ubundi Mutangaza, iyo tuvuze ngo chairman yasuye ikipe, ntituvuga ngo chairman Ni yasuye abakinnyi ukubamotiva. ba APR? Kuba motiva Kubamotiva. kuhe se kutari uku nguku? Imvugo se yabashyira atari ukubabwira ngo mukorere hamwe? Mukorere hamwe. Ashobora kubabwira ati: "Ujye Kandi umutoza abakunzi- ntimukajye mucyumva none ko abatsindisha, Oya. mukine nk'abakinnyi bazi umupira." Ubwo butumwa bubahora. Ntabwo yababwiye, ariko jyewe niko mutumye. Faustin, ubwo Jyewe niko butumwa mutumye, jyewe niko mutumye. Nawe Noneho. hamagara buri mukinnyi ubimubwire. Mukinnyi wa APR, Niyo mpamvu menya ko nta mutoza. batagutumiyeyo. Niyo mpamvu menya ko nta Ntabwo mutoza wowe ufite. uravuga ibyo washaka kumva. Oya, Kandi nta muyobozi Iya, wajya ni kubwira amarenga, abakinnyi amarenga, ngo nimwumvire umutoza. Umurongo Umuyobozi aravuga ati: "Mwese Oya, mushyire none se hamwe." katababwiye ngo mwumve Kandi umutoza? n'ibi yabwiraga abakinnyi, Ahubwo ababibwira n'abatoza. Oya, abatoza ahubwo baramunaniye, Faustin, baramunaniye. ibyo mutangaza ajya atanga. Baramunaniye. Ahubwo wowe wagira ngo icyo gihe ubutumwa bwawe bwaba ari ubucamo kabiri ikipe. Ya, nta mutoza afite. Yanatsindwa, Faustin. yanatsindwa. Nta mutoza afite ko aramutsindisha Ubutumwa buri gihe. mutangazaji bwe bwaba ari ubucamo kabiri ikipe. Oya, umutoza we Nibyo, ntawe nibyo. afite. Mubwire abakinnyi ngo ntibumvire umutoza, Oya, ntibumvire umwuka ntabwo byabo. ariko Ngo mugiye bo ubwabo kugira ngo basaba. ngo mumenye ko nta Chairman wa mutoza APR mufite. yabasabye gushyira hamwe. Kudakina nk'abantu batagira umutoza, Oya. ahubwo bakine nk'abantu biyumva nk'abazi Oya, muri iyi gukina, disikuru gushyira rega hamwe. n'umutoza yamubwiraga. Nyine None yamubwira, yamwereka mushyire ko hamwe. ntabwo atatoza, atazi ibyo atoza. Oya, yavuze ati: "Mushyire hamwe mwese, mukore nk'ikipe." Cyane. Ko yasuye ikipe, ntabwo Ah, yasuye igice umutoza yakoze cy'abakinnyi ibyo. ngo areke Yavuze abatoza abakinnyi. bose bari bamuri Umutoza imbere. ne yari ari hanze. Uzi ko wagira ngo ibyo Bari bari kumwe. uzi ko wagira ngo ibyo usomye ni ikigande, ntabwo ari ikinyarwanda. Wagira ngo niwe Ahubwo we. wabyumvise. Oya, nta mutoza Wagira ngo afite. mutangazaji niwe wabyumvise, twe ntitwabisobanura. Ibyo nta mutoza yari afite, yabwiraga abakinnyi be. Ubutumwa buratomoye. Buratomoye, bakinnyi burasaba mugende abakinnyi gukorera hamwe. Mwumve chairman ibyo babwiye, iby'umutoza mumurikire hariya. Umva, ndakura kandi arabahari. Ahari nta n'igishushanyo. Aha ni ugukora nk'ikipe, nicyo Ni yabasabye igishushanyo kandi nyine. birasobanutse. Bose babona bakina nk'ikipe. None se bakina Kandi aribyo nyine ni ariko n'ubatoza se kandi abagira ikipe mu mwaka agiye kumara. Erega ibyo ni Mu mwaka agiye kumara. Ibyo ni ibintu. None se uko ubireba uri hano ugashaka kumushyigikira? Ikipe igenda yigishwa. Ujya- none se urashaka kumushyigikira buri munsi, ikipe yagiye kuyimarana umwaka, aho kugira ngo ahubwo none izamure urwego, ahubwo iramanuka. Mutangaza arabavuga ati: "Ntihazagire umukino ugora agere ko Ari kumwe na umutwaro mugenzi we. abandi bahari, Bahari. mukore nk'ikipe." Noneho uravuga ngo Nuko abakinnyi ngo baciyemo barekere- kabiri, umutoza ubone bakaba bavuga ati: "Mukina mutakina nka ekipe." Uyu mutoza nawe arabivuga afite ibyo nyine, yavuze. nawe afite None se ubutumwa yatanze. nta team talk agira, ntabyo Yego, aganiriza abakinnyi be. Ah, no mwesikoro. Gusa kuba adashoboye ibyo ntibikuraho ko adashoboye. Ah, kandi kuba adashoboye ntibikuraho Kandi ntibinakuraho ko APR igomba gushaka atagomba ibikombe. Tuzabigarukaho mu buryo bwimbitse. Ubu ngubu twaba turi gucokoza abakurambere. Ubwo rero APR, abandi bose ko twababonye bari bagiye gukina na Rutsiro, bose barahari kabisa, urababona mu mafoto bari bahari, ba Denis Omedi, ba Kiwanuka barahari, ba Watara barahari. Kapiteni Claude ati: "Yesa, yesa fande," ati: "Rugamba turarwumva, tugiye guhangana na Polisi rwose, natwe turaza kwitwara neza." Abo bose rero, abakinnyi ba APR ni bazima, igisigaye ni mu kibuga. Polisi FC rero bagomba gucakirana nayo, mutangazaji nayo yasuwe n'ubuyobozi bwayo. Ku munsi w'ejo mu gicamunsi Shopo bariko wamuhaye bakoze. amafoto. Kanze ndebe ko nyafite cyangwa yamushakire. Kuko telefone iri hirya yanjye. Ku munsi w'ejo nyuma ya saa 6 nibwo bakoze imyitozo Polisi, ubundi basanga bakora mu gitondo saa 5. Akaba baragize gutya nyine, IGP, umuyobozi wa Polisi y'igihugu, aza, Ntamuhoranya Felix, aza kubasura. Akaba bari bamaze igihe rwose kubona yabasuye ari ikindi, ariko uyu mukino iyo bagiye gukina na APR, akenshi abavuga ati: "Ngomba kureba ikipe yanjye, nyibwire ko tugiye kurwana ari igipolisi nyine." Cyangwa cyahuye bamuherukaga n'igisirikare. umwaka ushize. Umwaka ushize si igikombe yagiye Buriya guserebura, ntabwo ntibamuherukaga mu gikombe byibuka cy'amahoro cy'umwaka finali ushize. yajya abatumira, ubyibuka? Ubwo ni mu Ahubwo ati mashami mwaka ni mu kwa gatanu k'umwaka umwaka ushize. ushize. Umwaka urashize batamubona. Kereka iyo basanzwe wenda nko kuri hoteli cyangwa bagiye gusohokera igihugu. Keragiye se ubwo niwe? Cyane, ntabwo sinzi ko namubonye, ni wa mudamu wagiyeyo. Bamuherukaga icyo gihe, yewe, umwaka urashize urinaze. Ubwo rero Polisi FC bari bamutegereje nyine, bumve ubutumwa bwe. Burya IGP yageze yariye inzara irashira, niyo agapurime kaba kari make, ari akandi kabo k'100 cyangwa 80, hariya arazamuka. Akenshi iyo Gasana we niwe twari tuziranye, niwe nakundaga kujya mu nama za Polisi, wiyo yazaga arabazaga ati: "APR itanga angahe? Mwebwe nangahe?" Bakavuga ati: "Wenda APR itanga 500." Agahita avuga ati: "Nongeyeho 100, 600, ubwo niyo muzabona." Ubwo Gasana agahita agenda. Yabazaga kapitene ati: "Mbwira nangahe?" We ndi ku kazi, vuga hakiri kare, ndi ku kazi. Agahaguruka akamubwira ati: "Baraturusha prime yabo naya naya." Ati: "Ayo ndayatanga, ariko nanjye igikombe umbwire ko nzakibona." Kikabura. Urabyibuka bagiye bamukubita finali, demi finali, finali za buri munsi gorani, twicaye twakoze inama zikomeye cyane, ariko igikombe kikabura. Kasa niwe waje bwa nyuma, baha 600 000, aragitwara. Shize nabwo yarishimye rwose, aravuga ati: "Babahe icyo mushaka." Nta mukinnyi utaratanye akamiliyoni. Ubu rero niba yaje kimwe cya kabiri, ubwo afite ayo yavuze na finali. Nta mwanya ushaka nako ikipe ye rwose, IGP ashaka ikipe ye ko ikomeye, ikajya ku ruhando rwiza. Ahora abibaza abayobozi be. Kuri ubu yavuze ati: "Iki nacyo noneho ndagishaka, niyo mpamvu niyizi ahangaha ndebane namwe. Uramuka mubuze igikombe mbafukuza." Ni igikombe hano twasezeranye cya shampiyona, ndabyemera cyarabuze, ariko icy'amahoro ndagifite, ngomba kukidefanda. Nibwo butumwa yabasabye. Ubwo rero Polisi Football Club uyu munsi iraza atari ya Polisi twari dusanzwe tuzi iba mu kibuga ukabona ntabwo iri mu kibuga, ahubwo iraza mu kibuga itekereza ko igikombe, amafaranga arahari, igikombe kirashakwa, natwe abakinnyi gushaka kongera kontara no kuba mwe tutasezererwa. Ubu maze iminsi uboneho ni witwa Chukwuma Leonidas, yariyuburuye n'ejo bundi rwose kuri Gorilla, penaliti ebyiri bamukoreyeho, na n'ubu aracyari avuga ati: "Zari penaliti zanjye." Ndarashaka kontaro. Ashaka kontaro. Yararangiye, yaramaze iminsi yiba ikipe, ariko ubu ngubu yamaze kumenya agaciro ko kurangiza kontaro, imyaka 2 arimaze. Ka Polisi y'abakinnyi bakuru, burya hari igihe abakinnyi bakubwira bati: "Izi match ntoya Polisi ikina nta bafana, hari uburyo itazikanira, ariko izi nini nyine Polisi ikaba." Umukinnyi mukuru anavuga ati: "Urwego rwanjye ndugaragariza ahangaha, abantu batavuga ngo narashize burundu, narashize burundu." Hari abo barage bavuga bati: "Nakiniye APR." Twabonye muri match ziheruka bakaniraga, nubwo bidakuyeho ko APR hamwe na hamwe rwose yagiye batikura, bari harimo nka shampiyona bateye ibitego 3-1, nubwo match ibanza bari banganyije igitego 1-1. Hanyuma hakaba ba Kizimana Muhajiri, hakaba ba Elija bagiye bavugwa. Navuga ko igihe cyabo nabo cyo kugaragaza ya mafaranga baguzwe, ya mercato yabo yari ishyushye, abo ba Christian n'abandi, ari iki cyo gushaka igikombe cy'amahoro, icya shampiyona cyo gushimaho. Kirongozi wa Polisi, ngira ngo mafoto nayamuhaye icopa, yadushiriyeho ifoto ya IGP. Kirongozi buriya si Shirake burundu? Ya, ntabwo yari amaze iminsi Kirongozi yaravunitse, yari Muri iyi yaravunitse. minsi ahubwo nibo Yakize, ahubwo niwe ari mu kugenda, niwe wari mu kugenderaho. Bakajyamo se akagira icyo akora? Aya yagendaga, ahubwo rage nuko musimbura nyine, bagasimburana neza. Aya mahoro barayashobora? Umwuka wabo se Serije Mwambari ubundi ariko Barajya bagerayo mwuka. Ntacyo ni Titi wa muntu. Titi ara Aya mahoro wa mugani wawe barayarezisa. Nuko nyine nta Titi Kandi ubwo barayitegura ayo mahoro, bagomba kuyasubiramo bakina na Rayon Sport, nayo irashaka kongera kubasubiza mu mahoro. Harya Rayon Sport ntizabakira? Urumva aya mahoro niba ataza kuyabahera amahane. Polisi turebe niba gerayo amahoro iza kuyabyaza amahoro, cyangwa niba Polisi kuko ubwo yaheruka gukina na APR iri yarayitsinze. bushobore kubungabunga amahoro mu mahoro. Gerayo amahoro nyine. Iragize ivuga ati: "Tugereyo amahoro." Biragoye. Sizere ubwo yaherukiraga mu gikombe cyo gufungura stade yatsinzwe 1-0. Harya? Cyaba Barafinda. Cya Barafinda. Siko nishyiragamo ko bahanganyirije? Oya. Yatsindiwe. Super Coupe. Ariko yari yateye umupira mwiza, Polisi yarawuteye iyo match kabisa. Oya, yikina n'ikipe nkuru, irakina rimwe na rimwe iyo yashatse gukina. Ba Mugisha Didier. Kiriya kibuga aragendara, kiriya kibuga abo uba upanze Polisi wakinisha nde, bwana Ari Faustin? kwibaza line up ya Ya Polisi. Polisi. Mu izamu wenda bashyiramo uriya Onezime. munyezamu Onezime, kuko Zidane yagarutse, wamujyana muri axe Kare, kare. we na Yokubu. Yagarutse se ku kigero cy'uko Ndizeye se ntahari? Nizeye penalty tuzize batangije Ndapfa kari amatakire yo kubitaga kumukubitamo buri kanya. nta kundi. Oya, namukubitamo Ndizeye. Ku cya kibuga kinini.